Yes, how are you? Abantu basinziriye neza. Icyo nzi icyo nshobora gutegera ko abantu benshi mu gihe cy'Igari bakiryana. Ya. Kuko barikesheje. Barikesheje. Ari nabo nabonaga bari kuvuga ngo New Year yabaye yabaye ijoro ryahise. Ari abantu numvaga bari kuririmba uturimbo nyine ngo bonane ngo ndarunga kuri. Ngo ibyo bari guselebura kuri bonane. Barayi babiselebuye ninjo. Nawe ariko waselebuye he? Sha naselebuye rwose n'ubwa mbere ndebye match yose ikari ndirangira. Narangiza nkanaselebura nasakuje. Hey, wari umukino mwiza. Unabasanga ku izina ryawe yongeye yo sugira. Ibaza ariko ntanabikoze. Ibaze ntanabikoze. Ariko njyewe ikintu nyine nabonye nubwo sugira ariwe watsinze igitego cyaduhaye insinzi ariko ikipe y'Amavubi muri rusange yakoze neza guhera ku cyiciro cya mbere mu gice cya mbere kugeza match irangiye bwana byari sawa. I study YouTube. Ubu nta yindi nkuru iri kuvugwa nta kindi kintu kiri kuvugwa. Sha iyo ntayo nibi ni no kuvugwa ntiri kumvwa. Kuko ejo nabonaga social media noneho ikintu kiriho ni vuvube vuvubu ati hindukira ubwire mwene se uti uri vuvu. Na uri vubi. Ntabwo byari bisanzwe biri bigaragaza inyota abanyarwanda bari bafite yo kwishima. Hari n'umuntu wavuze ngo ni umunyamakuru wanditse kuri Twitter ni Edmond Kagire yatwitinze aravuga ngo iya igisabwa nuko Amavubi yajya ahora atsinda gusa kugira ngo u Rwanda rujye ruza ruhora ari urwa mbere kuri rwa rutonde rwa UN rugaragaza ibihugu bifite abaturage bishimye cyane. Niko bimeze ariko ikintu cyantunguye hari uburyo bwo kwirinda COVID ariko Imana idufashe wenda umubare ntugere ntiwiyongere cyane. Imana ibidufashemo kuko iri joro Imana idufashe wenda bahuye baye batanduye bataranduye kuko byaba ari ibindi uyu ubona ejo baratangaje imibare igera ku bantu barenga 500 ariko twebwe yego insinzi ariko yatumye ibyo byose tubyirengagiza. Nongera kwibutsa abantu ye nyabona ibyishimo nta muntu wari uzi ibi bintu nyine tubone rero gushimira abo bahungu nyine muri kubabona kuri screen zanyu na bahungu ni team yose y'Amavubi iri hariya muri Cameroon. Ona thank you Amavubi murakoze cyane. We are thankful God. Ubwo twizere ko nono ariko nizere ko ba bantu bategeye Amavubi batari batangiye kwisubira. Oya ntabyo kwisubira kuko niba barategeye cyangwa se baremereye ku mugaragaro bagomba kubyereka Imana kuko nyuma nabonye ngo iyo mana dusengira byari ibihe byiza kugeza ubwo hari abantu batatekerezaga ko ikipe ishobora gutsinda cyane ko bareba uwo bahanganye bakavuga ati birasabwa gutsinda biraturuka uhereye ku munsi wa mbere bahaguruka i Kigali nako bataranahaguruka bakigira amafoto bikigaragara uwo mafoto y'uburyo bazagenda bambaye Amavubi abantu bose yabaye trends koko bavuga ati wapi ati ibintu mwihaye ariko burya uzambare neza gusa neza bituma n'ibintu byose bigenda neza niyo tuhavuga. Yes, reka showbiz trends zacu tuzihere kuri iyi nkuru n'ubundi iri related ku Mavubi ku nsinzi y'Amavubi. Biragoye kuba uruno munsi wavuga ikintu udashyizemo Amavubi. Biragoye cyangwa se ahantu hose bari kuganira ni Amavubi. Nabonye na Shadibu nawe yahise yitwa ngo Sugira Shadibu Ernest. Urakibuka Shadibu ibyo wateze? Reka tugende. Abana keni si na Sadati ibyo mwabwiye abantu ndabyibuka dore ngibi biri gusatira bageze mu kimwe cya kane ubundi bagera mu kimwe cya kabiri tayari muratangira muzinguke avuga ati we muyashaka muyegeranya neza. Showbiz trends turazihera kuri iyi nkuru ya Sugira. Murabasugira nyine abaye Sugira sasa hari umuhanzikazi witwa Izere Noela. Yego, Izere Noela ni umuhanzikazi nawe ukiri mushya ariko uri kugenda bizamo neza mu njyana ya gakondo ngo muri kumubona kuri screen zanyu. Akaba ari murumuna wa Riza Kamikazi.
izana we twigezwe kumenya cyane iminsi yashize ariko ubigiriye muri gospel n'ubwo ngo bafite indirimbo cyane yes uyu Izere Noela rero we yagiye kuri Twitter ubwo Sugira yari yatwitinze nyine yishimira intsinzi ku mukino wagenze uyu nawe mu bantu ibihumbi byinshi bagiye bashyiraho comments zitandukanye uyu mukobwa nawe yaje rwose ya trendinze koko araza aravuga ati Tibasi Sugira wambabariye ukazanterinda kazabyara umwana nka Sugira ino urabona hari ukuntu nyine amaranga mutima akura none ugatuvuga wifuza nk'ikintu vuga ngo please wambabariye ukanterinda yes uruko bana kuri Twitter ngo basi uzanterinda Sugira we yarapostinze avuga ngo job well done thank you lord into the next one. Kanyara gushimira Imana kuko akazi kagenze neza kasojwe neza. Hanyuma aho hasi urabona comment iri mu kaziga k'umutuku iyo ya Noela Izere avuga ati basi uzanterinda. Ariko byasugiraga zamuterinda. Ariko iriya flash iragana. Iriya flash nyine iragaragaza Sugira. Ni Sugira yabwiraga ati basi uzanterinda. Sugira rwose arabareba amatage arabareba Rwanda ya you guys you deserve all things mu gihe bwaduhaye ibyishimo hari nindi tweets cyangwa se kuri status z'abantu nagiye mbona ba postinze iyi repost avuga ngo byatangiye ukuntu byatangiye nuko ubimeze ubu byatangiye ubundi amavubi ajya gukina umujyi wa Kigali niwo bari bashize muri guma mu rugo barangije bahita barakara kuko babitangaje mbere yuko tureba umupira ati n'ibivubi byanyu mu byirebere wana nta nibyo turi burebe iyo match nayo turi burebe ariko icyaje gutangaza ubu ngubu rwose asababwiye ati amavubi ukuntu bimeze noneho twese turi vubi urabona abana batangiye kumuha batangiye no kumbwira ati ngwino ntere inda atabana ariko abatoto bose bigeye twabamuhaye uyu Izere nyine nawe ari gutrendinga bigeye ati rwose Sugira rwose zanyiterinda urabona aho ngaho akwa video ese we ni iki wahereza tutarajya kuri video ni iki wahereza ikipe y'amavubi amavubi ba kuri ngewe ubu ngubu ubaye ugifite cyangwa utagifite ufite cyangwa ntagifite aya ntabwo nahita nkibaha none ubu ngubu nta kintu ushobora kubahereza nta kintu ubu ngubu ikintu bakoze badukonvensi twarabapingaga twari tuzi ko batazagera aha twari tuzi ko batazagera muri kimwe cya kane ariko badukonvensi batweretse ko babishoboye noneho nimba bamaze kudukonvenka badufashe noneho baduhe ibyishimo byuzuye byibuze bagere kuri finale sha umwana wawe ndumva afite ibibazo mwana wa Eritsi aho uri wose rwose Imana nibitarana kureba cyangwa yarakurebye afite ibibazo zajya atahabaye wa gatanu ngo reka ndi kubibona ko ushoboye ariko nyine banze nkomvike neza sha ngewe amavubi ukurikije ubana ngewe nkurikije ukuntu nabonye abanyarwanda baraye bishimye sibyo ntekereza ko noneho bageze kuri demi finale nuri kunjyana nakubajije ubu ngubu wabahereza iki nta na kimwe abako badukonvense ubu ngubu nuvuga tugiye kubashyigikira none abavubi bwenye cyo bafite cyose nakiba kuko nubwa mbere ngenejejwe na football cyane ko najya mbikurikirana cyane rero byanejeje ubuga turi kubara ko bagiye gutsinda sibyo dufite confidence tuvuga ati abasore bacu barabishoboye yese wari uzi ko Togo yo nta bafana yari ifite nabonaga ifite n'abafana benshi kurenza abanyarwanda bari bari no gufana cyane bari bizeye intsinzi natwe ubwacu twe tuzi ko nyine Togo iri butsinda yewe nshimira ibyo mfite ibyo ndi kubona ibyo ntarabona ubwo simbizi yes araka video Tresoro kuri technique yaragiye kutwereka mu gihe abanyarwanda bishimaga bari i Kigali bari bishimye bajya mu mihanda n'abari mu ntara n'ahandi hose n'abakinnyi nabo bari bakinnye match irangiye muri vestiaire byari byishimo kuko nabo byari byabarenze bari bishimiye intsinzi ibintu byaherukaga kera niyo mpamvu abantu
babigarutseho cyane bakanabigira ibintu bya sogera ako ni kuderanjwa n'ijwi rye ry'abantu bavuga urubuga rw'imikino bogeza umupira preta eh kumva mu matwi yari kuvuga ikintu baririmba sogera kabaze dushyemo iyo video kuko nabakinyi nabo byari byifasha nabiza abantu mwagiye mubona utu video twinshi tw'ukuntu mu mujyi wa Kigali byari bigeze abantu bari mu mihanda ahangana n'ugiye kubona none nabakinyi nabo nyuma ya match ko byari byifashe bari muri festival nabo bari bishimye barafite morale bagira ngo bari bazwi Kigali ibintu bimeze neza cyane bintu byari shosho ayema ibatse amavubi yatumye menya n'abakinnyi abenzi abakinnyi agare wenyine agare wenyine wereka n'undi kugira ngo ubyemere twikomereze kuri showbiz trend reka tugomeze kuri showbiz trend birambuye n'ibindi byinshi kuri imace barabaraskurikirana mu kanya sasa abantu bize jirana na nepo baraskugenda bibageza ko karagaciyemo gusa kuko biragoye gutangira indi nkuru utabanje amavubi bitewe n'ibyishimo abanyarwanda bararanye hanyuma reka dukomereze kuri Mani Martin ni umwe mu bahanzi nawe babikora neza ba gakondo hano mu Rwanda yego mu mwaka ushize yego oya 2022 aho ibintu byose byahereye nibwo ngiye guhita bivuga dukurikije itangazo risohoye ariko ubwo isi usaba ko tumenye duheraho ntacyo nyuma imbere y'itangazo ubundi iryo tangazo ryaje ritangaza harabaye iki yes iryo tangazo rero ryaje nyuma y'uko ngo hari abantu bataramenyekana bakwirakwizaga ibihuha by'uko indirimbo za Mani Martin zitemewe gukinwa bitangazamakuru bigiye bitandukanye yaba radio na televiziyo bya hano mu Rwanda ayo makuru niko yasigikira akavuga sibyo rero Mani Martin we yabinyomoje ariko se aya makuru nge ntekereza ko sibyo ntekereza ko nimba Mani Martin avuze ngo ntabwo mu ndirimbo ze zemerewe gukina mu bitangazamakuru byose bya hano mu Rwanda ni ukuvuga ngo ya sosiyete babagamo yitwaga Elsayo yatanze warning ku bitangazamakuru byo byose bitangazamakuru bitangazo natwe twararibonye hano byatugezeho ndetse icyo gihe n'indirimbo zirahagarikwa z'abanzi bo mu Rwanda dusaba process y'uko buri muhanzi yageza akaduhesha uburenganzira abahanzi bashi hano kandi baraje pe baraje ariko mu baje Mani Martin nta urimo kandi twagerageje kumukontakta twagerageje kumushaka ntiyazi hanyuma ntekereza ko aho ngaho ariho havuye iyo nkuru ivuga ko indirimbo ze zitemerewe kongera gukinwa ku maradiyo n'amateleviziyo kuko nawe ni umwe mu bamambure b'imena biriya sosiyete yabo babanamo na ba Tuyisenge na ba Senderi ubundi ikintu cyari cyabaye hano basabaga ko iyo sosiyete yasabaga ko cyangwa sihuriro yasabaga ko ibihangano by'umuhanzi nyarwanda bikinwe ku gitangazamakuru icyari cyo cyose cyane mu Rwanda isaba ko baba baramwishyuye amafaranga kugira ngo bacurange ibyo bihangano byiwe waba utarabyishyuriwe cyangwa utarabiherewe uburenganzira nyine ubwo no kwishyura bakaba bakurega ukishyura bya bihangano wacuruje batarabiguhe wacuranze voilà bataraguhaye uburenganzira bwo kubicuranga hanyuma abahanzi bose baciye hano twarabwiraga mugomba kuzuza iform usibye ko n'ubundi byari bihari bisanzwe bihari bakayuzuza iyo form igaragaza ko nta nyungu bategereje muri gucuranga indirimbo zacu yego bindi bidufitiye inyungu byo gucuruza ariko bitandukanye nuko dushobora gushyiramo indirimbo kuko nabo bazi akamaro k'itangazamakuru mu guteza imbere umuziki wabo bazi icyo dukora kugira ngo umuziki wabo ugere ku banyarwanda benshi kandi icyarimwe hari ababyemeraga ndabyibuka muri The Play twakiriye Nick afatana video aravuga ati njyewe ayo mashyirahamwe ntago nyazi sinanaye arimo mbahaye imyaka yose ndi umuhanzi indirimbo zanjye nakiro nzabishyuza ni ukuvuga ngo icyo kintu cyari cyabayeho yego
kugira ngo byari byabaye kugira ngo bahagarike indirimbo zose ku bitangazamakuru uvuga ngo icyo kintu cyari cyabayeho ahubwo icyo ndi gutekereza Mani Martin ko atigeze agaragara muri abo bantu bose bagiye batanga uburenganzira kandi nabo twaragerageze kumuvugisha hagira iki abivugaho cyangwa se ntaze ngo atange uburenganzira kuko yagombaga kuza gutanga uburenganzira ari two twagombaga kujya kubimwaka ubwo rero nuvuga ngo wenda ashobora kuba yaricaye akabona ibihangano bye bitagikinwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye bitewe nuko cyane yakunze kumvikana ashyigikiye ingingo yo kuvuga ngo ibitangazamakuru gomba kwishyura zabahanze ariko nkurikije umuziki wacu n'urwego ibitangazamakuru urwego ibitangazamakuru byacu biriho n'urwego umuziki wacu uriho ntabwo ntekereza ko ari cyo kintu cyagombaga kwihutirwa guhita dutangira kwishyura abahanze kuko nabo baracyakeneye ko wa muziki wabo umenyekana rero Mani Martin we yagaragaraga cyane yumvikanisha ko abahanzi bagomba kwishyura aho ngaho ashobora kuba ariho havuye kuba ibitangazamakuru byarahagaritse gukina indirimbo ze yego niho rwose ntago hashobora niho nyuma kicara akaza kureba akabona ko iriya societe nubwo ayishyigikiye biri gutuma muzika itagera ku bakunzi be arasohora indirimbo ikaguma kuri social media ntabwo nta gusohora indirimbo ikaguma hariya kuri YouTube ni narebwe n'ibihumbi byibuze ijana cy'amagana nta nkuru akorwaho zanditswe ko wasohoye indirimbo buriya yicaye abitekereza bagatira ibintu ni hatari nk'umuhanzi ugomba gutungwa na muzika ye cyane ntagakwiye kuba nkoresheje abo bantu basigaye bakorera ngo mbibuba umuntu utunzwe na muzika ye nka Mani Martin ntekereza ko uyu mwanzuro bari bafashe sinzi nimba navuga ko ntabwo wari uwihutirwa yes wenda mu myaka iri imbere birashoboka ko rwose igihugu cyangwa se itangazamakuru ryazajya ryishyura buri muhanzi bitewe n'ubushobozi n'ibyo bakoresheje muri icyo gihangano cye ariko right now n'ubu ngubu byashoboka ariko mu gihe cya gihangano cyawe nanjye ngiye kugikoresha ku bintu biri bumbyare inyungu n'ubundi nicyo kuko niba ari abantu bavuga nti hari umuntu ushobora kuza akavuga ati ngiye gukora publicity wenda ijyanye tuvuge urugero na Samoya ariko umpise nibuka inkuru yabaye aho ngaho ndabyibuka ko ariyo twari tugiye gukorana n'iyo nkuru hari umumama waje avuga ko afite byari mu ntangiriro ya guma mu rugo hanyuma umujyi wa Kigali ugenda izi modoka zigenda zikangurira kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 hanyuma avuga ko indirimbo yiwe icurangwa kenshi kandi we nta kintu abibonamo noneho ikibazo cyagarukaga kivuga kiti none si iyo ndirimbo ko wayikoze kugira ngo ishishikarize cyangwa igeze ubutumwa ku banyarwanda bwo kwirinda covid ni gute uza guclaiminga ngo bayicuranze niba atayicuranga se bwa butumwa washakaga gutanga buragera kuri bande buzagerayo gute keretse yagenda akajya nko muri minisiteri cyangwa muri RBC akavuga ati dore ngiye indirimbo yanjye ngiyi ubutumwa burimo n'ubu bakanegosiya bakumva koko bayikoresha cyangwa bayikeneye bakaba aribo bamwishyura erega indirimbo zo zirishyurwa twahuze tureba umwaka ushize wabaye umwaka wo kuganira n'abahanzi kenshi cyane twaganiriye n'uriya Ndandambara yego atubwira uburyo yishyuwe igihangano cye kugira ngo gikoreshwe mu nyungu nyire zifite amafaranga cyangwa se hagiyemo ingengo y'imari ihagije kuko nawe ku buryo nawe imugeraho ariko sinibaza uburyo wahanze indirimbo yo kurwanya COVID-19 nurangiza ubwe ngo bakwishyure wayihangiye iki ntabwo ari indirimbo y'ibirori ngo nitujya muri club abantu voila ni ukugira ngo abantu ni ubutumwa uri kugeza ku bantu ubwo butumwa nabwo uje kubwishyuza keretse baguhaye isoko bakubwira ngo ugende dukorere indirimbo ivuga kuri ibi n'ibi ariko nta soko baguhaye wowe uraje gusa ngo bakwishyure uwo muntu byarangiye nyine ahangaha nyuma yaho ntiwahise hasohoka iryo tangazo cyane ko nawe ari muri urwo rugaga ni urugaga buriya ni ihuriro ryabo ahangaha twagarukaga kuri Mani Martin buriya nimba ashobora kuba abonye iriya sosiyete yabo
iri gutuma n'ubundi muzika wabo usubira inyuma yego kuko nkubwiza ukuri indirimbo zawe zitaje kuri televiziyo cyangwa kuri radio zidacuranzwe nta n'isugo wabo uhavuga kutegereje iki muri muziki wacu hari ikintu abahanzi bajyaga bibeshya ngo mu minsi yashize cyangwa se imyaka yashize habayeho uburyo bwo kuzajya winginga itangazamakuru cyangwa se ryo kujyana indirimbo bamwe na bamwe ntibakinwe abandi bagakinwa kurenza abandi haje social media habaho nk'ikintu cyo kunezerwaho gakeya baravuga tatwo itangazamakuru not hani ryo dukene itangazamakuru rikora online ano ma YouTube ano bino ku uploading indirimbo yawe niba ngiye kuri Twitter nka tweeting ati mugende murebe indirimbo yanjye ariko ntago ariko abanyarwanda bose bakoresha iyo izo social media hakeneye nubundi bya bitangazamakuru kuko birizewe nubundi gizewe n'abaturage uko byagenda kose ntago itangazamakuru rishobora gutandukana n'umuziki wapi ntago byakunda icyaba cyose ntago byashoboka nabo bavuga rero abangaba navuga ko iki gitekerezo bari bazanye cyangwa imishinga bari bazanye wari mwiza ariko bahuzanye mu gihe kitari cyo yego ubu rero urumva niba batangiye kwigarura niba mani marita ajya hari akavuga ati ngiye indirimbo zanjye muziki ni mwese nta eva nako namushimira mani marita kabisa watekereje yaba radio yaba televiziyo yatanzwe n'inzira bwo kuziki kuvuga ngo harimo akantu hagati ye n'iri ya sosiyete ko yagaragaraga ko ayishyigikiye none atanze uburenganzira tuzaba tureba reka tuzareba ko nari ntore nawe ahubwo nayo ni minota 30 nayo hari ukuntu iba mike ukarezima ariko nta kibazo kesho nabwo turi kumwe eh nejo mukiza nuko tuba duhari buri munsi kuva kwa mbere kugera kwa gatanu iyi nkuru ni inkuru ya Soshomura na Bruce Melody yego Soshomura na Bruce Melody aba batipe babiri muri kureba kuri screen zanyu ntago bameranye neza ntago bacana waka muri iyi minsi Shobora kuvuga ngo ushobora kubivuga gutyo umuntu agatateza ati atereka reka nturi ya muzigo wejo bundi eh ya ugatitekereza ya ndirimbo ndirimbo bakoranye hamwe na Zizu gute wambyanga ngo nibameranye neza bara recordinganye kandi ahubwo iyo ndirimbo niyo yabaye imbarutso yo kubungu bari kureba na yimwe yego no kuvuga ngo Bruce Melody na Soshomura bahurijwe mu ndirimbo na DJ Zizou barayikora ni ukuvuga indirimbo ni ya DJ Zizou urabizi DJ Zizou makuru mfite ni uko indirimbo imaze n'igihe nta nubwo ari nayo amakuru ahari ni uko indirimbo abantu isohotse ejo bundi abantu bayimenye ejo bundi ariko imaze igihe yari imaze igihe rero indirimbo mu gusohoka urumva ni Bruce Melody na Soshomura na Zizou urumva abo bantu uko ari batatu bari muri iyo ndirimbo bagombaga n'ubundi guhuriza ku gikorwa cyo kuyipromoti yego ariko Soshomura ashinja Melody ko Melody atigeze ashaka no kumenyekanisha ino ndirimbo habe no kuyipostinga kuri social media ze ibi ngibi Soshomura akaba avuga ati nubwiyemezi nyine ni ukwigira uwatari tibi ni ibiki kapu tibi ni ibiki tubundi ni gute umuntu mukorana ikintu ahakwereka ko atana ntago akitayeho nta na kizi ibyo bintu kandi bijya bibaho ku bahanzi batandukanye cyane cyane abahanzi bakiri upcoming cyangwa se batari ku rwego rumwe iyo ukoranye indirimbo n'umuhanzi ukurenzeho mu izina cyangwa se no mu mikorere ugasanga mukoranye indirimbo ariko ibyo nta nubwo ashaka kubyumva yumva ko yabafashaga tu bwari ugufasha ibisigaye ni ibyanyu nimu namubwire kuyipostinga kandi nyamara biraba ari ikibazo aba ari ikibazo kuko promo yayo ibigabanutse
Yes, promo ya ibigarutse ibigabanutse cyane aho rero sosho muravuga ati ibi ntago ubwo batangiye kumwitira ibikorwa yakoze atangiye nyine kubyimba ari kumva nazemo nako ninde ngingo ninde ngingo ubwo noneho ikintu gikomeye gitangaje hano sosho mura ibintu yabivugiye kuri televiziyo ya Bruce Melody urumva yari yatumye mu kiganiro kuri televiziyo ya Bruce Melody abari bwo bamubaza kubijyanye n'iriya ndirimbo mu gusubiza yarasubije ati men turamutipe bamwitiriye televiziyo bamwitiriye televiziyo none asigaye yumva yarabaye wa danje ikintu gihari cyo nuko tutaramenya version ebyiri Bruce Melody ntago turumva icyo bivugaho ariko byanze bikunze ntago bameranye neza kuko ariko kuko ibyo Sushomura avuga bifite impamvu cyuko atigeza posting ariko ntago tuzi impamvu Bruce Melody atigeza posting iyo ndirimbo shaka no gusanga byagarutse kuri Sosho nakumukata ha ubizi Sosho kabari utuma se Melody tay posting who knows ntawamenya nunyine nuko twumvise version y'umuntu umwe none se gutekereza ko ari impamvu n'ubundi Melody nta kintu n'ubundi azadutangariza ariko se turebe ndabizi elegance hano Melody nta kintu azakubwira uzabimubaza kubwira uti mana tibyo ntabwo nshaka kubivuga utu cyangwa nshaka gukunda ikuntu abikwepe urumva ariko igihe yari wenda reba fact Sosho yatanze Sosho we yatanze fact yuko Melody atigeze ayipostinga izo ndazumva rwose kandi ziranagaragara isaha ugiye kuri social media za Melody biragoye ko wabonaho indirimbo yakoranye na Sosho murabizi akiyongeraho kuba aba batipe murabizi ubundi ni nkaho bose bari bakurikiranye ni nkaho navuga ngo generation yabo yo kuzamuka urabyibuka bakorana no mu ndirimbo ni za Zizu bafatanya na bariya baraperi batandukanye bose babaga bari mu nyine baririmba bari bara n'abaraperi kumva igihe cyo kuzamuka cyari ya umuntu mu compete cyangwa mwari muri ku rwego rumwe ukabona yagiye asa nk'ugusiza intambwe byanze bikunze nyine ari abagomba kompeti harya babyita bambwiye ngo nta shyari ryiza ribaho ngo bifite ishyaka nta shyari ryiza ribaho ni ishyaka uba wumva uriya muntu wamugeraho nawe Sosho rero gukorana na Melody byanze bikunze ntabwo yabyanga ahubwo avuga ati hari icyo nanjye biri bumufasha nk'uko wenda na Melody nayo ku rundi ruhande hari icyo biri bumufasha rero rero basanga Melody yaricaye akareba avuga ati n'ubundi ngiye ndi umuhitinzi gusa iyi ndirimbo njyewe nyireba kuri YouTube comments z'abantu bagenda bavuga ati kabisa ibintu mwakoze twari tubitegereje twe dutegereje collaboration yamwe bwe babiri mukorana indirimbo kandi mwakoze ikintu cyiza cyane abundi nkibazaye niba imyaka igera muri ibiri kandi mu myaka ibiri se buriya Bruce Melody ntago ahari uyu munsi ariho yarari kubera ikitasohotse muri icyo gihe Nizienzi tizizabayo ku iyo ndirimbo. Aho ngaho ikibazo cyaba ari cyazi. Ubwo ndi muri yazi. Yego. Sinzi niyo wasobanura wendi nka ndimbe yatinze nazo. Ubwo ndimbo ni iyi. Hanyuma ahubwo ni ukureba Melody. Ikindi kintu Sosho yakomojeho hari bamwitiriye televiziyo. Ese koko ntabwo iriya televiziyo ariya Melody niyo bamwitiriye. Reka tubishyire aya bireke nanjye naza kubivuga ni ningingo tuzayibabwiraho ubutse wese niyo tuzahura tubabwire showbiz trends zaba ziri gutrendinga ku munsi w'ejo hanyuma nakagaruka reka dushimire mwebwe mwese twabanye ku munsi w'ejo reka dushimire na Tresor wari kuri technique wakoze cyane hanyuma abakunzi ba Showbiz trends nakagaruka naho ku munsi w'ejo kuva kwa mbere kugera kwa gatanu abacitswe mugiye kuri YouTube channel ya BTN TV Rwanda cyangwa wifuza gusubiramo ikiganiro wajya kuri YouTube channel ukandikaho BTN TV Rwanda n'ubundi ugisangaho cyose ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye biba byagiye bitambukaho hano byose biba bihari ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuri Twitter ni BTN TV Rwanda kuri Facebook ni BTN TV Rwanda
ndetse no kuri Instagram ni BTNTV 250 ushobora no gukurikira Jacobine Grass ego Instagram nanjye Iva Elsie ku Instagram ubone twese twibanira afite zose zikugeraho umunsi ku wundi wakoze cyane see you kisho